Umutoza w'ikipe ya Rayon Sport akomeje kuzana tekinike zidasanzwe anarizo ziri kugenda zimufasha kwenyegeza igicaniro atsinda amakipe agiye atandukanye. Ikipe ya Rayon Sport kuva yakwakira uyu mutoza Haringingo Francis ubu ngubu imajije kunguka byinshi ndetse na bamwe mu bakinyi basha bashimira uburyo uyu mutoza Haringingo Francis akomeje kubatozamo kuko ni ibintu bidasanzwe. Amakipe yo hirya no hino akomeje kwibaza kuri uyu mutoza w'ikipe ya Rayon Sport ukomeje kurikoroza cyane, dore ko ku mukino wahozaga ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Gor Mahia muri Sekafa Kagame Cup, uyu mutoza yakoresheje tekinike zidasanzwe ndetse narizo zafashije Rayon Sport kwegukana igikombe cya Sekafa. Ubu ngubu tuvugana Rayon Sport imaze gukora imyitozo ndetse ubu ngubu igeze ku rwego rwiza, inama ziri kugenda zikorwa kugira ngo bumve uko abakinyi bameze ndetse babashe gufata n'icyemezo cy'uburyo bahangana n'ikintu cyose gishobora gutera ikipe ya Rayon Sport kudatsinda. Abakinyi b'ikipe ya Rayon Sport bamwe na bamwe bakomeje kugenda bavuga ko ibintu birimo kugenda neza nyuma y'uko Haringingo Francis ari gutoza iyi kipe nk'abakinyi basanzwe bamaze igihe muri iyi kipe ya Rayon Sport. Mu gihe kandi CAF nayo yatangarije ikipe ya Rayon Sport ko idakwiye kugira ikibazo kuri stade bari bazakiniraho kuko ibintu bitekanye ndetse ibintu bimeze neza. Mu gihe kandi perezida w'ikipe ya Rayon Sport Murenzi Abdulahi yatangaje amagambo akomeye cyane kuri Sekafa Kagame Cup ndetse avuga n'uburyo ari kumva ameze ku buryo agiye gutwara n'ikindi gikombe kirusha ibindi agaciro hano mu gihugu cy'u Rwanda, Super Cup, kuko avuga ko amakipe yatsinze na n'ubundi aya ngaya atariyo azamunanira. Rayon Sport ikomeje kugenda iganza ndetse abafana baturuka mu gihugu cya Tanzania bishimiye uburyo Rayon Sport ikomeje gutozwamo ndetse banishimira ingamba nshya zafashwe n'umuyobozi wa Rayon Sport Murenzi Abdulahi. Turaza kandi kugenda tuganira uburyo imyitozo ya Rayon Sport irimo kugenda ndetse n'abakinyi ba Rayon Sport uko bameze muri rusange. Turagenda kandi tunaganira ku tuntu n'utundi turi kugenda tuboneka mu kipe ya Rayon Sport, harimo nko bakunze kwita Shizo wavuze amagambo akomeye cyane. Ese ni ibiki abafana ba Rayon Sport bakomeje kumuvugaho nyuma y'uko amaze gutabwa muri yombi? Gusa kugeza na n'ubu ngubu abenshi ntimuramenya ikintu yaba yarazize, ariko nyamara kirahari. Ni Rayon 50 ikomeje kukugezaho amakuru yizewe kandi azira ibihuha. Wibuka kudushyigikira ukanda subscribe ndetse kandi ukibuka no gukanda ku nzogera kugira ngo utajucikanwa n'amakuru y'imikino tugenda tubategurira mu kipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport ikomeje imyitozo yitegura Super Cup, dore ko ariyo izabanza ubundi akabona gukurikiraho CAF, yamara kwava bakabona gukina imikino isanzwe shampiyona nyarwanda igatangira gutangira. Aho ubu ngubu rero ibintu bimeze neza, umutoza Haringingo Francis yafashe ingamba zikomeye cyane ndetse amatekinike akomeje gukoresha ni tekinike zidasanzwe, aho ari gukoresha imibare za zindi zisanzwe zikoreshwa n'amakipe yo hanze dusangamo nka za Arsenal, za Man City ndetse n'andi makipe yose dusanzwe tuzi hanze akomeye cyane. Uyu ni umutoza uzi ndetse ufite n'ubuhanga kuko ibintu ari gukora ni ibintu asanzwe azi ndetse n'akazi asanzwe azi neza, asanzwe akora umunsi ku munsi. Uyu Haringingo Francis akomeje kugenda atunga
gutungura abatoza benshi cyane, kubera yuko uyu ni umutoza wagiye ukora amateka adasanzwe, aho agereye muri Rayon Sport ibintu byinshi byarahindutse, ndetse uko babonaga ekipe ya Rayon Sport rwose bari kugenda batungurwa, kuko iyi Rayon Sport ntabwo isanzwe, kuko ibintu iri gukora ni ibintu bitigeze bikorwa n'amakipe amwe n'amwe, aho kugeza ubu ngubu amakipe ari gutinya iyi kipe ya Rayon Sport bitewe n'uburyo imaze iminsi iri kugaragara, kuko imikino yagiye ikina, ndetse haba iya gicuti ndetse n'igihe bari muri Sekafa Kagame Cup, byagiye bitungurana cyane, kuko abakinnyi Rayon Sport yazanye, ndetse ugashyiraho n'umutoza wabafashe akabahereza icyerekezo kizima, naricyo kiri gutuma abakinnyi ba Rayon Sport bose batsinda. Urugero nka Junior Kameni, rwose uyu ni umusore bazanye abantu benshi bibazaho, ariko nyamara amateka ari kugenda akorera muri iyi kipe ya Rayon Sport ni amateka adasanzwe, ni amateka akomeye. Rero iyi Rayon Sport izica abantu, ikipe ya Rayon Sport rwose nta kipe izongera kuyihangara habe na gatoya, mu gihe ikiri mu maboko ya Haringingo Francis ndetse na perezida wa Rayon Sport Murenzi Abdulahi, dore ko aribo bantu gize ikipe ya Rayon Sport bari kuyifasha mu bintu byose, ndetse tukanakurikizaho n'Imana y'abariyo iri kuba hafi, ndetse ikagenda dufasha muri byose mu byo dukora, binari gutuma ikipe yacu ikomeza gutera imbere. Imyitozo rero iri gukorwa neza nta kibazo, abakinnyi nabo bameze neza mu mifanire, ndetse nabo abafana bari kwitabira ku bwinshi imyitozo, kugira ngo barebe ese ikipe yacu igiye kuduserukira byifashe bite, ese nkatwe nk'abafana turategura iki, kuva ko rero ibintu bikomeje kugenda biba byiza mu kipe ya Rayon Sport. Rayon 50 ikomeje kukugezaho